Mu buzima umuntu uwo ari we wese ashimira umuntu uwo ari we wese ugira uruhare mu kugira ngo ubutumwa yatanze bugere kuri benshi. Nitwa Senga Robert Bellarmine, nkaba nteye nk'abandi. Iyi si dutuyeho imaze imyaka irenga miliyoni 700 ishize, aho yaje ikiremwa muntu mu myaka iri hagati y'ibihumbi 200 n'ibihumbi 300 ishize. Kuva umuntu yatangira kuvuga mu myaka isaga ibihumbi 50 ishize, ibikorwa bye byahoze iteka biganisha ku ntego yo kugira isi nziza kurushaho. Aho uyu muvuduko wiyongereye cyane mu kinyejana cya 20, ubu ukaba uri kwiyongera itsiyerise ku rindi. Nubwo ubwiza budahwema kuvangamira ubwiza karemano isi yahoze yifitiye, abantu ntitubyitayeho kuko twibeshya ku isi ari iyacu, ariko burya turabizi. Ibi byiza twiremeye ngo bitworohereze ubuzima bikusanyije mu mijyi myiza ku isi nka Pretoria, New York, Kigali, Sydney n'indi, abikusanyirijemo imiturirwa nka Eiffel, The Shard, Lotus Temple, Kigali Convention Center n'ibindi byinshi byiza. Ibi byiza twiremeye bishingiye ku bahanga by'umwihariko abafite ubumenyi mu byitwa civil engineering, abubatsi b'icyubakwa ku isi cyose. Ibyo mbona ku isi mbifata nk'ubufindo, gusa benshi babifata nk'ibisanzwe, kuko uyu munsi havuka ibyiza bugacya mu gitondo kare kare havuka ibyiza kurushaho. Ibi byiza byose twikorera biteretse ku butaka dutuyeho, aho duhora tubukorera imizigo tutanitaye ku ngaruka zaterwa no kwivumbura kwabwo. Iby'isi no mu ndahayo biteye ubwoba, gusa benshi ntibidutera ubwoba kuko niyo byadutera ubwoba ntacyo twabikoraho. Ibyo twiyubakiye birakomeye, gusa iyo hagize ibiza karemano biba byinshi bisenyuka neza neza nk'inzu y'ibyo ndigwiriwe n'urutare. Ibi bisa nk'aho ubwirinzi abatuye isi dufite ari ubwo kurwanya ibitero bya muntu, ariko igitera isi yatugabaho ubwayo, ikinini twakora ni ukugabanya ingaruka zacyo. Ibyacu n'isi ntaho bitaniye n'ibitagangurirwa bireme inyubako zabyo ku mugongo no mu maso y'intare isinziriye, ariko intare yicuye cyangwa ikinyeganyeza gato, ibikorwa by'ibitagangurirwa byose bihinduka ubusa. Binyuze muri iki kiganiro menya byose ukurikira kuri YouTube channel Bellarmirenja, tugiye kuganira ku miterere y'isi ndetse no mu ndahayo, aho mu gice cya kabiri tuzavuga ku by'uruhu rw'isi. Ibyo ngiye kuvuga muri iki kiganiro nabisomye mu gitabo cyitwa Physics and Chemistry of the Earth Interior, cyanditswe na Gupta afatanyije na Alok Krishna. Ikaze. Iyi si ihora mu rugendo rwo kuzenguruka izuba, aho nubwo iba yihuta ku muvuduko wa kilometero 30 ku isegonda, biyisaba iminsi isaga gato 365 ngo irangize kuyizenguruka. Iyo iri kuzenguruka izuba inagenda yizenguruka ubwayo, aho ku muvuduko wa metero 460 ku isegonda, biyisaba umunsi umwe ngo irangize kwizenguruka. Izi ngendo isi ihoramo ntawe uzitaniye n'umukino bita gukubita imbwa, aho igiti kibajijwe mu buryo busongoye gikubitwa kikabyina kikanagenda kizenguruka ubwacyo. Iyi si rebe mu isanzure igaragara nk'igi, aho ifite rero ibirometero 6370 ku murongo uyigabanyamo kabiri, ikanagira rero y'ibirometero 22 ku mpera zayo. Igaragara nk'igi kuko nubwo ifite imisozi miremire nka Himalaya igera kuri metero 8850, ikanagira ibinogo byo mu birwa bya Mariana mu nyanja ya Pacifique bigera kuri metero zisaga 11,000, kuyigerekaho Himalaya ntaho bitaniye no gushyira akabuto k'urusenda ku igi. Ibigize isi bigerekeranye hagendeye ku buremere bwabyo, aho ibiremera bijya hasi naho ibitaremera bikajya hejuru. Ushaka kumenya byinshi ku byerekeranye n'ireme, washakisha muri YouTube sobanukirwa umutungo kamere isi duha ku buntu bwayo, ukumvamo byinshi aho twabivuzeho byinshi cyane. Ubuso bw'ibirometero kare 5,510,000 isi ifite, aho 29% ari ubutaka, naho 71% ari amazi, bugizwe n'ibintu bitandukanye bipima amatoni asaga 63.59. Kumva ibi ni ukumenya ko 63 ingana na 1 ikurikiwe n'amazeru 21. Nyumva ibi numvishe ari byinshi, gusa namenye ko hari bike nkimenya ko izuba riremereye gukuba isi inshuro zisaga 300,000. Isi igizwe n'ibice bitatu ari byo uruhu rwayo bita crasite, igice cyo hagati cyitwa manto ndetse n'umutima witwa kowe. Nimvuga isi wumva igira itetse, aho igishishwa kijya ari crasite, umweru w'igi ukaba manto naho umuhondo w'igi ukaba kowe.
Reka tuvuge igice ku kindi, aho ibyo tugiye kuvuga turi buve ku butaka tugere mu mutima wayo, kuko impande zose zirasa. Karaste ni igice cy'inyuma, akaba icyo dukoreraho ibyacu byose. Uruhu rw'isi ruva ku butaka rukagera ku birometero 40 umanuka ujya hasi, aho rugize 0.4% by'ibiro byose by'isi. Uruhu rw'isi rugizwe n'ibitare bimeneka byoroshye, aho bitewe n'imbaraga ziva mu nyanja y'umuriro rurembaho rwamenetsemo ibice byinshi bitandukanye. Ubu ni ukuvuga ko ibyiza byiganje mu Rwanda wamenya wanditse muri YouTube, menya ibyiza by'u Rwanda bihora bireremba hejuru y'umuriro waka. Uru ruhu rw'isi rugizwe n'ubutaka ndetse n'ubutaka butwikiriwe n'inyanja, rukaba rwiganjemo itare bigizwe n'ibinyabutabire nka silikoni, aluminiyamu, ogusijene, magnesiyamu, ubutare n'ibindi, aho byinshi byiganjemo ibitaremera nubwo bitewe n'iruka ry'ibirunga, bimwe mu binyabutabire bizamuka nuko bikivanga. Uvuye kuri Krasto umanuka ugera kuri Manto wagereranya nk'umweru w'igi. Manto ni igice cyo hagati, kikaba kigize 67% by'ibiro by'isi. Iva ku birometero 40 ikagera ku birometero 270 ku bushye bunagenda bwiyongera, ukava kuri degre Celsius 1000 aho ihurira na Kraste, ukagera kuri degre Celsius 3700 aho ihurira na Co. Manto igizwe n'ibice bibiri, hari igice cyo hasi ndetse n'igice cyo hejuru. Igice cyo hejuru kigizwe n'ibitare bifatika, ariko kikagira gace gato kagizwe n'ibitare byashonze, akaba ari naho crust irerembaho. Igice cyo hasi kigizwe n'ibitare byashonze ariko bisa nk'ibirenduka, akaba ari naho umuriro uva mu mutima w'isi ugera ugasubirayo bitewe n'uko ubushyuhe buba butandukanye. Manto igizwe n'ibinyabutabire bifite ireme rya santimetero kibe imwe kuri garamu 3.4, aho birimo byiganjemo nka magnesiyamu, aluminiyamu, sodiyamu ndetse n'ubutare. Mu mutima w'isi hameze nk'umuhondo w'igi, hakitwa ko. Aha hagizwe n'ibice bibiri, ari byo cy'inyuma kiva ku birometero 2900 kikagera ku birometero 5200, ndetse n'icy'imbere kiva ku birometero 5200 kikagera ku birometero 6370. Iki gice cy'inyuma mu mutima w'isi kigizwe n'ubutare na nikeli bifite ireme rya santimetero kibe imwe kuri garama 11.5, aho ari ibisukika kubera ubushyuhe bwaho bwa degre Celsius 4300. Iki gice ni rwo ruganda rwa rukuruzi y'isi, ari nayo ituma ikintu icyo ari cyo cyose kizamutse kijya mu kirere kigaruka, tutirengagije ko hari bizamuka bitewe n'imbaraga zabyo, nubwo nabyo birenze aho rukuruzi igera byazamuka bikaburirwa irengero atari uko bibishaka, ahubwo ari uko rukuruzi itari kubigeraho. Nubwo ari uruganda rwa rukuruzi y'isi, kuba ni uruganda rw'imbaraga zizamura ibikoma bishyushye ngo bize gutsemba ubuzima ubwo ari bwo bwose ku isi, nubwo bigera hejuru bigakonja bigasubirayo, nuko abantu tukarokoka. Kuva ku isi ugera ku zuba harimo ibirometero bisaga 149,000,000, ariko umuntu uri muri Somalia ahora iteka ashaka aho yikinga izuba uretse nijoro. Mu mutima w'isi mu gice cyo hasi muri Kowa hava ku birometero 5200 akagera ku birometero 6370, hakaba hangana nka 2/3 by'ingano y'ukwezi. Iki gice kishyushye neza neza nk'igice cy'inyuma y'izuba, aho ibitare birimo bitwika kuri degre Celsius 5000. Iki gice kigizwe n'ibitare biremera o santimetero kibe imwe ipima magarama 12, bikaba bigizwe na nikeli ndetse n'ubutare, bigapima 1.7% by'ibiro byose by'isi. Nk'uko twabivuze muri iki gice hashyushye kuri degre Celsius 5000, ariko ibitare birimo ntibishonga. Impamvu bidashonga ni uko nikeli ifatanye n'ubutare bidashonga kubera ubushyuhe, ahubwo kubera ugutsindagirwa. Ibyo twavuze byose bivuga ko kuva ku butaka kumanuka ujya mu mutima w'isi ubushye bugenda bwiyongera bukayengesha ibitare, nuko bikabira bigashaka aho bica ngo bize ku isi. Gusa uruhu rw'isi ruradukingira, nubwo rimwe na rimwe runanirwa ibikoma bikaza bikarema ibirunga. Buri munsi uruhu rw'isi ruhora ruri guhondagurwa n'imbaraga z'ibikoma ziri mu nda y'isi, bitiye ubwoba igihe rwazagera rukananirwa kurwanya ibi,
nibaza ibizaba ngashesha urumezo. Mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro tuzaganira ku ngendo uruhu rw'isi rukora bitewe n'imbaraga ziva mu nda y'isi aho twazibonye hejuru. Mbashimiye umwanya mwaduhaye ndetse nanashimira abasangiza abandi ibyo bumvishe ndetse n'abasubscribing. Ndisenga Robert Berarime nkaba ndi bagezaho menya byose ukurikira kuri YouTube channel Beramirenja. Murakarama.